Yes, ashimwe waramutse neza wiriho neza uyu numunsi wanje uyu numunsi wawe ukubera umunsi mwiza kubera umunsi wo kugira amahoro kubera umunsi wo kugira umunezero ibyo ntahandi tubikura no kugenda dutunga igitekerezo cya Kristo mu mitima yacu ijambo ry'Imana riguhindukire ubuzima urisome uritinzeho gusoma igice kimwe cy'abibiliya ku munsi ni ibintu byoroshye ndetse abandi barabitambutse bageze ku bindi kandi bagafata umwanya wo kubitekerezaho rero ntumva iyi mirongo gusa mana kuyemo mana kurisha imirongo mikeya kugira ngo twe gukoresha umwanya munini ariko wabitindaho ufite umwanya na bibiliya yawe wabitindaho umurongo ku wundi wagenda uhindura ubuzima bwawe. Reka dukomeze gufatanya gusoma ijambo ry'Imana ku murongo wa munani ngo kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose kugira ngo murusheho gukora ibyiza byose mufite ibibahagije muri byose. Uyu ni umurongo nanone w'isezerano kuri twegwe kandi twahagarara mu rwose tukoshyira mu bitekerezo byacu mu buzima bwacu imibereho yacu igahinduka. Nuvuga ngo Imana yishimiye ko wagira ibintu bisaga kuko havuze ngo kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose kugira ngo murushaho gukora ibyiza byose mufite ibibahagije muri byose. Imana yishimiye ko wakora ibyiza byose kandi Imana yishimiye ko wagira ibiguhagije. Ngura yiteguye kuguha kugusukaho ubuntu busaze ubuntu bwinshi kugira ngo urusheho gukora ibyiza byose kandi ufite ibiguhagije byose. Iryo byanditse mu ijambo ry'Imana ni ihame ry'Imana ni ibintu Imana yakora mu buzima bwacu. Ko bimenya rero biduhesha iki? Biduhesha kuba twabisengera, biduhesha kuba twabirekama, biduhesha kuba twakora icyo bisaba kugira ngo natwe bibashe kutubera ubuzima. Imana inejejwe no kuwagira ibintu bisaga kugira ngo ubashe gukora ngo ibyiza byose kandi uguwe neza. Ku murongo wa cumi aravuga ngo iha umubibyi imbuto n'imitsima yo kumugaburira niyo izabaha ibongerere imbuto zanyu zo kubiba kandi gwize imbuto zo gukiranuka kwanyu. Ni byiza ko dusoma ijambo ry'Imana tugenda buhoro buhoro bizatwubaka kandi bizatugirira umumaro kurutaho. Nusoma uyu murongo urabona byahereye ku mbuto ntabwo byahereye ku mutsima. Inshuro nyinshi nk'abana b'Imana dukunda guhera ku mutsima kandi umutsima ubanza kuva mu mbuto. Ku murongo wa cumi havuze ngo iha umubibyi imbuto n'imitsima yo kumugaburira niyo izabaha ibongerere imbuto zanyu zo kubiba kandi gwize imbuto zo gukiranuka kwanyu. Harimo imbuto zo gukiranuka ariko nifuza kuvuga kuri izi mbuto zo kubiba hanyuma hakabona kuboneka n'umutsima. Imana izatugwiriza imbuto zo kubiba hanyuma tubone noneho n'umutsima ugwiriye. Biragoye ko umuntu yagira umutsima ugwiriye atabanje kubiba. Ntabwo wasarura mu murima utigeze ugira ikintu uhingamo. Rero Imana yifuje cyangwa se yishimira kutugwiriza imbuto zo kubiba kugira ngo no gusarura umusaruro uzatubane mwinshi. Iyi Imana rero itanga iha umubibyi imbuto ikamuha n'umutsima yo kumugaburira ngo natwe izaduha kandi twongerere imbuto zacu zo kubiba kugira ngo igwize imbuto zo gukiranuka muri twebwe. Iyi Imana y'inyamahame reka dukurikire ijambo ry'Imana umunsi ku wundi kandi tujye tugerageza kuri sesengura kugira ngo tubashe gushyira mu bikorwa icyo byadusabye kugira ngo umuntu wese asarure aba yabibye. Nuvuga ngo Imana izaguha imbuto n'uryo iyo mbuto ntabwo uzasarura ariko iyo mbuto nuyitera ugomba kuyitera umusaruro uzakubana mwinshi. Ibi ngibi byaba byashyirwa mu bice bitandukanye by'ubuzima byaba mu gutanga kubifatika by'amafaranga byaba mu gutanga umwanya wacu byaba mu gutanga ineza mu bantu byose bishobora kutubera imbuto kandi tukazasarura umusaruro ukatubera mwinshi. Reba aho biba bikeya wite uhashakishe kugira ngo habibe byinshi kuko ndabihamya neza ko ukeneye umusaruro mwinshi. Umusaruro mwinshi twese turawukeneye ariko reka turebe no ku mbuto. Ese nabibye imbuto zingana gute? Ese iki kintu ntatanzemo ntashyize mu imbuto ntatanzemo umwanya ntegereje ko umusaruro uzaza umeze gute? Kuko umusaruro rwose uzagendana ijana ku ijana n'imbuto twateye. Ku murongo wa cumi na kabiri ngo kuko uwo murimo kugabura utamara gusa ubukene bw'abera ahubwo utera benshi guhimbaza Imana. Uyu murimo wo kugabura wo kugira ibyo dutanga uradukwiriye nk'abana b'Imana ni uwacu rwose twagombye kukora. Ngo uyu murimo wo kugabura ntabwo umara gusa ubukene bw'abera ahubwo utera benshi guhimbaza Imana. Ntekereza ko Imana itagusaba kugaburira abantu kandi idashaka kuguha, ni ukuvuga ngo irifuza kuduha kugira ngo tubashe kugaburira abantu ngo bimara ubukene bw'abera kandi bigatera n'abantu benshi kurushaho guhimbaza Imana. Ibi ngibi byaba ubuzima bwawe byaba umugabane wawe kandi biragukwiriye niba uri umwana w'Imana. Ntabwo uri umuntu wo kwireba ku giti cyawe wenyine, uri umuntu wo kwerekeza amaso no ku bandi bantu ukagira icyo umara. Ikindi nakubwira ni uko Imana ibyifuza, irifuza kwagubwa neza kugira ngo ubashe no kugusha abandi bantu neza. Ariko wowe kwicara utegereje ngo reka bibanze bigwereka bibanze bibe byinshi cyane, twakomeje kugenda tubona ingero abantu bagiye batanga basa nkaho bari mu gihe kitari cyo gutanga ariko Imana ikabagarurira byinshi. Rero igihe uhagazemo icyo ari cyo cyose hari icyo wabiba kandi rwose ukazasarura. Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza kandi ikomeze kuyereke mu ijambo ryayo. Ugira umunsi w'umugisha, ugira umunsi urimo amahoro menshi. Urakoze.